Yambi, muraho? Yego. Uyu munsi tugiye kujya mu rugendo shuri aho bakora ibitabo mu isomero ridasanzwe. Isomero ridasanzwe, ubwo se birashoboka? Yego, ni isomero ridasanzwe, ariko mbere ya byose tugomba kubanza kujya kwiga uko bakora igitabo. Ese muriteguye ngo tugende? Yego. Twagiye! Hey, Bakame Edition! Yeee! Welcome! Abana, murakaza neza kuri Bakame na Petit Panda. Aha niho muhurira n'ibitabo, sibyo? Bahaye ikaze rero. Mwaramutse neza abana, nshuti zanjye. Mu bitekerezo byacu, aha niho inkuru yacu itangirira. Ahantu hatangaje, abantu barahura bakandika ibitekerezo byabo mu magambo meza, bagahimba inkuru. Noneho umwanditsi iyo amaze kwandika inkuru, ayishyikiriza inzu itunganya ibitabo. Hano muri iyi nzu itunganya ibitabo, abanditsi basoma iyo nkuru neza cyane, ijambo ku rindi, bareba ko inkuru igenda neza, bagakosora amakosa yose kugeza igihe itunganye neza. Iyo inkuru imaze gukosorwa neza, igezwa ku bashushanya, aribo twita illustrators. Mutekereze ahantu abahanzi bakoresha ibitekerezo byabo bagashushanya kandi bagakora amashusho meza ku rupapuro, bigatuma inkuru irushaho gushimisha. Kugira ngo inkuru ifate imiterere bahitamo imyandikire, amabara ndetse n'imiterere bituma igitabo kizashimisha uzagisoma wese. Nyuma ya hano, igihangano cyateguwe neza muri mudasobwa kijyanwa mu nzu y'icapiro, cyangwa se icyo twita printing house cyangwa se imprimerie. Hano imashini zisohora kopi nyinshi z'igitabo. Impapuro zanditseho inkuru yashushanyijwe zishyirwa hamwe maze zikavamo igitabo cy'inkuru yahoze ari igitekerezo. Bana nshuti zanjye, mubonye ukuntu urugendo rwo gukora igitabo rutangaje. Mwibuke kandi ko mushobora gukora inkuru yanyu mu buryo bw'ikoranabuhanga, mukaba mwayisomera kuri porogaramu zitandukanye, cyangwa se mukayisohora mu buryo tumaze kubona, mukaba mwayisanga mu isomero nk'ibitabo by'inkuru twabonye hano, cyangwa se mukayisanga ahandi hose hacururizwa ibitabo. Oh, murakoze cyane Eric. Ni ukuri n'ubutaha tuzongera tugaruke. Murakoze namwe. Murakoze. Oh, byari bitangaza! Ndashaka kuzakora igitabo umunsi umwe. Urakoze Papa Yambi na Bakame. Urakoze cyane. Oh, bana bato, nizere ko mwagize ibihe byiza kuri Bakame Edition, twize uko bakora ibitabo. Mwibuke kera tukiri batoya batwigishaga uko basoma inyuguti hamwe n'imibare, ariko uko tugenda dukura tugenda twiga byinshi bitandukanye. Ku bw'ibyo tukaba twabasha gusoma ibintu byose. bishoboka ko byasomwa. Ariko iyo dusoma, ntabwo dusoma inyuguti cyangwa se imibare. Hari ibintu byinshi bitandukanye dushobora gusoma. Twasoma ibyapa, twasoma ibimenyetso, dushobora no gusoma amashusho. Mahirwe, mbwira, hari ibindi bintu utekereza wumva ko dushobora kuba twasoma? Iyo dusoma ni ibintu byinshi bigiye bitandukanye twasoma. Urugero, harimo ibinyamakuru, harimo purake z'imodoka, harimo amakarita y'igihugu, amategeko, inyandiko zo kwa muganga, ibintu byinshi twagenda dusoma. Abana, muraho neza? Mumeze neza? Murishimye? Aha njye nitwa Tantine Lili wo muri Rwanda Book Mobile. Nizere ko mwagize ibihe byiza aho mwari mwagiye kwiga uko ibitabo bikorwa. Uyu munsi rero tugiye gukina udukino tugiye dutandukanye turi budufashe kumenya ese niki twifuza gushyira mu isomero ryacu. Turaza gukina udukino dutandukanye, harimo gukora indebakure, harimo gukora tablet, ndetse no gusiga ibitabo amabara. Muriteguye? Yego. Kugira ngo dukore indebakure nziza nk'iyanjye, turaza kwifashisha udusigazwa twa papier hygiénique, twifashishe agace k'igitenge, hanyuma twifashishe n'amabara agiye atandukanye. Muriteguye? Tubitangire? Yego. Turangije umukino wacu wa mbere wo gukora indebakure. Ubu ngubu tugiye gukora undi mukino wa kabiri wo gukora tablet. Turaza kwifashisha aka gakarito, twifashishe agace k'igitenge, twifashishe n'aya mabara atandukanye. Twatangiye? Yego. Yego. Abana, nyuma yo gukora ibikinisho byacu, tugiye kwifashisha zino ndebakure zacu twakoze, hanyuma turebe mu isomero ryacu, dushake ibintu twifuza gushyira mu isomero ryacu. Muriteguye? Ngaho mwambwire mwese, murifuza gushyira iki mu isomero ryanyu? Ndashaka gushyiramo katude bitabo. Yes, Teta. Ndashaka gushyiramo ibipupe. Ndashaka gushyiramo mudasobwa. Abana, tumaze kubona ibyo twashyira mu isomero ryacu. Ngaho nimumbwire, murumva nimukura mushaka kuzaba iki? Rejoice? Umupolisi. Yego, byiza cyane. Gentil? Nshaka kuzaba umunyamideli. Ndashaka kuzaba umunyonzi w'amagare. Yego. Teta, inzozi zawe uzazigeraho gute? Nziga cyane kandi nsome ibitabo byinshi. Yego, byiza cyane. Abana mwese, mbifurije kuzagera ku nzozi zanyu. Namwe bana mudukurikiye, iki ni cyo gihe cyo gukabya inzozi zanyu nk'uko twabibonye ko Abana, murakaza neza cyane. Nizere ko mwagize ibihe byiza muri kwiga gukora ibikinisho no kwiga ku by'isi y'ikoranabuhanga. Uyu munsi rero hano mubona mugiye kwiga ibyerekeye n'ibimenyetso by'umuhanda. Ni ibituranga bidufasha kumenya umuhanda uko tugomba kuwukoresha. Coach E, ni ukubera iki dukeneye ibyapa byo mu muhanda? Oh, ubajije ikibazo cyiza, Teta. Ibyapa byo mu muhanda biturinda impanuka, bigatuma tubasha kugenda mu muhanda neza dufite umutekano. Abana, muri uyu mwanya ngiye kubereka ibimenyetso by'umuhanda. Muze tugende mbereke. Iki cyapa gisobanuye ko ugomba kwambara ingofero mbere yo kujya ku igare. Iki cyapa gisobanuye ko ugomba kugenda gake. Aya ni amatara agenga abakoresha umuhanda. Ngiye kubereka: ibara ry'umutuku risobanuye guhagarara, ibara ry'umuhondo risobanuye kwitegura guhagarara, ibara ry'icyatsi risobanuye kugenda. Iki cyapa mubona Ibyapa byo mu muhanda bidufasha kumenya gukurikiza amategeko y'umuhanda no kugira umutekano wo mu muhanda. Rero abana, mwigiye mwibuka buri gihe gukurikiza ibyapa byo mu muhanda n'amatara yo mu muhanda. Bizadufasha kugira umutekano mu muhanda. N'iyo isi y'ikoranabuhanga yahinduka gute, tuzakomeza tubashe kubyubahiriza, sibyo? Yego, Coach E. Murakoze. Rero tugiye gutwara amagare dukurikize amategeko y'umuhanda, sibyo? Yego, Coach E. Yambi abana, mumeze neza? Murakaza neza muri Rwanda Book Mobile. Jye nitwa Mama Nina. Jye rero uyu munsi ngiye kubatwara ahantu heza cyane, ahantu heza cyane, ahantu duhura n'umutuzo, tukishima, tukanezerwa binyuze mu mwitozo wa yoga. Nimuze rero mugende muhure n'inshuti yanjye Delise. Delise arabakoresha umwitozo wa yoga, ubundi mugubwe neza, munezerwe, sibyo? Ngaho ni karibu, nimuze tujye gukora umwitozo wa yoga. Karibu. Inshuti zanjye, mumeze mute? Meze neza. Nitwa Delise. Tugiye kubana muri uno mwanya mwiza mwiza cyane wa yoga muri buno busitani budasanzwe. Muri buno busitani budasanzwe tugiye kwiga uburyo tujyana imibiri yacu neza nk'uko indabo ziri kugenda, hanyuma duhumeke, dushyire umwuka wacu mu bihaha. Ngaho mureke twihobere, twibwire amagambo meza y'amahoro y'ibyishimo. Wibwire ko uri mwiza. Wibwire yuko ukunzwe, wibwire yuko utanga amahoro, wibwire yuko uzatanga impinduka. Ngaho muzane amaboko yanyu hamwe, tuyashyire mu gatuza, twumve uko imitima yacu itera. Duhumeka, twinjiza umwuka, tuwusohora. Twinjize umwuka, tuwusohore. Twinjize umwuka, tuwusohore. Twinjize umwuka, tuwusohore. Yego, tugiye gusuhuza izuba turirimba "Akazuba keza". Dore akazuba keza k'iburasirazuba, karaye karigenda, none dore ngako karahingutse. Dore akazuba keza k'iburasirazuba, karaye karigenda. Reka tujye gusura mu kirere, dusuhuze ibicu. Ngaho reka duhagarare nk'ibicu, twinjize umwuka, tuwusohore. Twinjize umwuka, tuwusohore. Twinjize umwuka, tuwusohore. Yego, ngaho reka tujye gusuhuza ukwezi. Reka tumere nk'ukwezi, twinjize umwuka, tuwusohore. Twinjize umwuka, tuwusohore. Twinjize umwuka, tuwusohore. Reka tujye no ku ruhande rw'ibumoso, twinjize umwuka, tuwusohore. Twinjize umwuka, tuwusohore. Twinjize umwuka, tuwusohore. Yego, reka twicare gake gake. Tuzamure ibiganza byacu, tubishyire hamwe, tubizane ku gahanga kacu, tuvuge "Namaste". Mwakoze kubana nanjye muri uyu mwitozo wa yoga. Nizere ko mumeze neza, mutuje, mwumva mukunzwe, mwumva mwishimye, nk'aya magambo twibwiraga twese. Mujye mukora umwitozo wa yoga no mu rugo. Mwakoze kubana nanjye, bye. Abana, mwakoze neza cyane, sibyo? Murumva mutishimye? Rero uyu mwitozo wa yoga ni impano tubahaye, mujye muyihorana mu mitima yanyu, sibyo? Muzajya buri gihe muba mufite muri mwe ikintu kibafasha gutuza, kunezerwa no kugubwa neza. Ngaho rero nimugende, mujye muhora mukora umwitozo wa yoga buri gihe mwumva mutameze neza cyangwa byababanye byinshi, munaniwe cyangwa munanezerewe, umwitozo wa yoga uzabafasha. Murakoze cyane, bye bye. Abana, muraho? Yego. Mumeze neza? Nizere yuko mwagize ibihe byiza muri yoga, mwatuje. Ubu noneho tugiye kubasomera inkuru, sibyo? Yego. Inkuru yacu uyu munsi rero yitwa "Ba Wowe". Bande? Ba Wowe. Yego, rero hamwe no gukunda gusoma tuzagenda tugere kure, sibyo? Yego, inkuru yacu yitwa ngo iki? Ba Wowe. Ni inkuru yanditswe na Peter Reynolds, sibyo? Tugiye gutangira rero, muriteguye? Yego. Aha, wavukiye kuzaba ibintu byinshi bitandukanye. Yego. Yeha, ariko ibyo nkwifuriza mu rugendo rwawe ni ukuba uwo uri we. Yego. Witegure ko uzaba umuntu utangaje mu rugendo rwawe. Uzaba umuntu umeze gute? Utangaje. Urugendo rwawe. Ba munyamatsiko, shakishiriza hose, baza impamvu za buri kintu cyose, ukomeze ucukumbure, ucukumbure kugeza ubonye igisubizo. Ba umuvumbuzi, baho ubuzima bugari. Gerageza gusohoka mu bikugoye. Intwari ntiyishakira ibisubizo by'ejo hazaza. Bana n'abandi, shakisha inshuti nziza, hanyuma ubane n'abazagufasha kuba wowe. Witsindwa, komeza urugendo. Wishime, urabagirane, unezezwe, rimwe na rimwe unaseka, ukubita agatwenye uti unezezwe no kuba utandukanye n'abandi. Komeza kuba wowe, ubaha buri wese, wumve buri wese, fasha abari hafi yawe kuba bo ubwabo. Tega amatwi, wongere utege amatwi, ubigereho byinshi bitandukanye. Bintwari, hanga ibishya, nubwo bitakoroheye binyuremo, bizakwigisha byinshi. Uko ugerageza bizarushaho koroha. Itekerereze, witekerezeho kandi wihe ibyo uzagenderaho. Gusa ntibyoroshye, komeza intego yawe. Nezezwa no kuba wenyine, witekerezeho, wigire inama nziza kandi wumve umutimanama wawe. Nezezwa no kuba wenyine, witekerezeho nanone, wigire inama nziza kandi wumve umutimanama wawe. Ihangane, wihanganire byinshi bitandukanye, injiza umwuka mwinshi mu bihaha, ugumane gatoya, nurangiza uwurekure. Tegereza ejo hazaza hawe, biba byiza gutegereza. Saba ubufasha igihe ukeneye ugufasha imirimo, ukugira inama, abakubwira amagambo meza, hanyuma byose ubyakire. Mu rugendo urimo hano ku isi, uko byagenda kose, ibuka neza ko uzahora ukunzwe. Uriteguye? Niba witeguye, komeza urugendo rwawe, ube wowe, wongere ube wowe. Ubutumwa bwa nyuma buragira iti: komeza urugendo, ba wowe ubwawe, ube mwiza ushoboka, hanyuma uko bwije uko bukeye bizaguha amahirwe yo kuzongera kuba wowe ubwawe. Ariko hamwe no gukunda gusoma, tuzaba abo twifuza kuzaba. Murakoze cyane. Ni inkuru twari twagenewe na Peter Hamilton, ngero wayibasomeye ni Papa Yambe wo muri Rwanda Book Mobile.